Nshuti bakunzi ba Contact FM twongeye kubasuhuza n'umwanya w'ikiganiro umutumirwa murasuhuzwa nanjye tukamwonera Leonard. Umutumirwa twabazaniye uyu munsi ni Mwanajesh, yaririmbye indirimbo zitandukanye, harimo indirimbo Impanda, harimo indirimbo Kama Jesh, nta wundi rero ni Sergeant Robert. Sergeant Robert, muraho neza? Muraho neza namwe. Yego nikaze muri za Contact FM. Murakoze cyane kumikaze. Yego. Hanyuma Sergeant Robert, dutangira ikiganiro tukinjiramo nyirizina. Umuntu wumvise bwa mbere Sergeant Robert, yes, ahite yumva Sergeant Robert ni muntu ki? It's me. Ninaitwa Robert, nakuja kwa style, na dance kwa style, na wapa hapa na hapa, nagaweza huko na huko. I say original senior Sergeant Robert. Wow. Kabisa unshize muri mood. Sergeant Robert amaze kubigaragaza ko ari umuhanzi, usibye no kuba ari umuhanzi, ari n'umuririmbyi, ni n'umusirikare mu ngabo z'u Rwanda RDF. Hari cyo nibeshyeho? Nago yibeshye. Sergeant Robert uri umusirikare mu ngabo z'u Rwanda, uri n'umuhanzi. Dutangiye kuba uri umuhanzi, ni ryari wiyumvisemo impano yuko ushobora kuba waba umuririmbyi? Urabona impano kugira ngo ubundi itangire gukirigite bifata igihe, kuko ushaka kubyumvamo bwawe atari byo ukumva ukunda kuririmba, ukurikirana music, wiga neza abandi, nyuma wagerageza ukaza gucukumbura mu nganzo yawe nyine ugasanga bibaye mahwi, ubwo nyine ukaba rero urashishikariye ugatangira. Okay. Ngiye nabitangiye ndi umwana, ngeze ku ndirimbo za morale za gisirikare, ndaririmba za mucaka utamaduni. Noneho nyuma nibwo naje kugira gukora indirimbo zisanzwe zo kubyina, mbona uburyo bwo kujya muri studio. Nyango indirimbo yanjye ya mbere yagiye kuri Radio Rwanda mu 1998, indirimbo yitwa Uwezo Tunao. Nubwo natangiye ngira ngo. Okay. Hanyuma Sergeant Robert, usibye kuba uri umuririmbyi, uri n'umusirikare mu ngabo z'u Rwanda, iyi mirimo, iyi myuga ibiri uyihuza ute kugira ngo uyikore neza, kimwe kitabangamira ikindi? Koko nubundi nago bigoranye. Urabona abasirika aho baba hose ku isi hose barangwa na morale. Iyo udafite morale nago mushobora kugera ku cyo mugeraho. Uvuga ngo dukora ibintu byose, kwanza jye mbona n'abahanzi ubundi bakara n'abasirikare. Kuko abaririmbyi benshi urabona abasirikare waba uri umeze gute, umusirikare wese agomba kuririmba. Morale ni kawaida, ni lazima, hagomba kubaho morale, mukaririmba, mukanezerwa. Uvuga rero kugira ngo ukore akazi ka gisirikare no kuririmba byose bitsinda mu izamu rimwe. Ni vitu bibiri bitsinda mu izamu rimwe kandi byiza cyane. Okay. Hanyuma Sergeant Robert, yo muna abahanzi basanzwe ukuntu mbabona abahanzi basa naho bagaragara nkaho boroheje cyane mu maso, ariko nanone nareba abasirikare ahantu mbabona nkasanga ari abantu bagaragara nkaho buri gihe ari abantu barakamiritse, barakamiritse cyane, bakakaye cyane. Garagaza isura ebyiri, acting uri umuririmbyi, wongere acting uri n'umusirikare, turebe ukuntu biba bimeze live hanga. Okay, ubu ndahera ku kiko umusirikare cyangwa ku umusirikare? Hera uri umusirikare. Okay, umusirikare ubundi kawaida sura umusirikare ni isura igaragara ko siyo yakubembereza, kandi umusirikare so umuntu ufunze isura ngo arakaye. Ubundi isura y'umusirikare ni isura utashobora kugereranya n'izindi sura. Ugomba kuba ugaragara nk'utatinyitse cyane cyane igisirikare cyacu. Hako ibyakera byo bagaragara ko afite over confidence, akanga ariko twebwe tukore ikintu nkuko umunyarwanda wese akakwibonamo, nagwa ari ngombwa ngo kangatane cyangwa ngo ibi nafanye ibintu iyo ukora mu gisirikare. Ariko rero wagira mbere y'abaturage ufite uburyo ukoramo, uganira nabo mugahuza mugahuza ibiganiro pana kugira ngo wenda ngo umubwire, kandi umusirikare nawe ntabwo umubwira nabi mugenzi wawe nawe. Amasura namwe ku isi story bamwe siye kemeremo bitandukanye. Okay. Hanyuma Sergeant Robert, umuziki wawe ubu ngubu uyu munsi tuvugana aya masaha uhagaze ute muri make? Mu byukuri music igiye ndayikora, ako ikintu nashobora kuba nagereranya ni kimwe gusa. Kubwanjye giyewe iyo nkoze music nkabona irimeze neza, wenda itanakinwa no ku radio, nago bintere mu ngenge cyane. Kuko mba maze kumenya nabanje kumenya ko music yo mu Rwanda yaho bipfira naho bigana, ariko nzi ko anytime hari igihe kigiye kugera. Kwanza nk'ubu ngubu twahagurutse nka Jewe na Sambiti, turi mu byo turakora ibintu bidasanzwe, turakora indirimbo zikomeye, indirimbo wowe nande no muhanzi witwa Sambiti. Betty Boy ni umuhanga cyane. Nawe no umusirikare, ako twe tuzaturimba mu bijyanye mu gahunda
za messages zisanzwe pana wenda bya love byo turatubishize pembeni. Okay, hanyuma Sergeant Robert ibyo byose wowe kuburirimba uru n'umusirikare, hari indirimbo numva uririmba, hari indirimbo uririmba hari n'indirimbo nk'impanda waririmbye yari ya Gikristo wavugaga ngo impanda ngo abantu ngo bazajya hehe, hari n'izindi uririmba zo bwana Jeshi. Mu mwuga ukora w'igisirikare ni gute ubona bagufacilita bate mu gukora umwuga wawe neza wo kuririmba kugira ngo support bagufasha bate? Urebye n'urwego ngezeho wenda n'urwego nagiye ngeramo rwa music, kenshi nagiye mbifashwamo na urwego rwa gisirikare n'abayobozi banjye banshigikira. N'ubu ntago barekeye kunshigikira, n'ubundi nibyo ndimo gukora iyo mbageze nk'abwa ni mfite ibi nibi ngomba kugeraho, baramfasha cyane cyane nk'iyi gahunda turimo ubu ngubu tutangiye guhaguruka gukora na Sambiti, tuzi ko abayobozi bacu bazadushigikira kandi bizatera imbere, bizaba byiza cyane, ntago bimbangamiye, nta kibazo. Hanyuma umuziki wawe uravuga uti uri gukora indirimbo, ariko Sergeant Robert mvuze ko muri iyi minsi utagikora cyane sinaba mbishye kuko nta ndirimbo zawe ziruka kugaragara hano hanze. Ubundi muri iyi minsi wabaye usa n'ubiretse akazi kandi kabaye kenshi cyane kuruta akubusani, byagenze bite? Cyangwa uri gutegura byinshi uzazanira rimwe? Ntago byakunda ko umuntu abizana rimwe. N'akazi nako kari ni ngombwa, ntago wenda imbaraga nyinshi twazishira mu gisirikare, muri music tukibagirwa akazi kacu twahamagariwe ka gisirikare kurinda igihugu. Nuvuga ngo rero jewe ntago najya competinga n'abantu ku radio, nje ko radio mvuge nti mu kindi ndirimbo yanjye wenda ninginge, ubu hari izindi system bakoresha abana bakabigenza ko babigenza. Cyo rero ntago akubyo byose tugiye gukora ibishoboka, nk'uko ari umugani bacya mu giswahili ngo cyema cyagiuza kibake gitembeza. Igihe cyo kugira ngo cya kindi twita ngo ni kiza cyangwa cy'igishurano kipromotingwe gitangaho casting producer gihozemo kijye mu matwi y'abanyarwanda. Radio presenter ngo gihoze buri gihe iki gihe ngira ngo kisangaho kigiye kurangira, hagiye kurikira ikintu cy'ubwenge kigaragara ko kivuye mu muntu nyirubwite kandi kikajya mu matwi y'abanyarwanda, yaba mu rhythm, melody, message, byose bikaba biri 100%. Okay. Hanyuma Sergeant Robert, iyo ugiye gukora indirimbo yawe wahisemo ko ugiye gusora igihangano cyawe, indirimbo yawe ni gute mu mutwe wawe, niki direct uhita utekerezamo kugira ngo compose indirimbo yawe, message ubutumwa bwawe uri butange uhita urefreshisha kuki, ureba kuki? Jewe ubundi nanga inkuru cyangwa ku message zitandukanye bitewe n'ibyo ngiye kuvugaho. Niba ngiye kuvuga nti wenda wanajeshi ni wazuri nafanya mambo hivi na hivi, wanajitoa baritanga ingabo zacu muri Army Week, ingabo zacu mu kurindo busugire w'igihugu, gahundi hari ziri mu Darfur hehe zarafasha abindi bihugu umutekano, ibyo nabyo nabiririmba bitewe n'ibyo nibihari. Ako wenda nanone wasubiza amasi nyuma ko natangiye ndirimba turirimbe za struggle turi mu guhamagara abanyarwanda guhuza kuba bamwe, ibyo nabyo birahari, hari n'ibindi byose messages zigezweho icyo gihe, gahunda za leta n'ibiri icyo gihe turabikora, twamara kubikora tukabayoboza bakagusora bakumva ko ari sawa bitafite ikintu bibangamye, bakavuga okay indirimbo muzitange. Nago dukora indirimbo wenda ngiye nka Robert ngo mvuge ngo nyite nyitanga kuri radio gutyo, nimba naje kwikora nk'igendanye n'iyo gahunda nkisha ku bayobozi bakumva ko okay nizanga ko kari agakuremo ririmba gutya na gutya akatunumva message itari sawa nuko tubigenza. Ariko meneho ngiye buri bwanjye naba numva mbishakamo cyetse ngiye mu z'urukundo nabwo, kandi nta muntu utagira urukundo ushaka kuyiririmba. Okay. Ariko Sergeant Robert, indirimbo impanda ni watangiriye kuririmba? Impanda ni indirimbo y'ejo bundi natangiye cyane ku indirimbo natangiye ni indirimbo yitwa Uwezo Tunawe, indirimbo naririmbye mu 1998. Impanda yo ni ejo bundi muri 2006. Okay. Nibwo yasohotse. Usengera muri Hedini Sergeant Robert? Nsengera mu barokore, ndakijijwe muri Winners Chapel International. None waririmbye indirimbo impanda y'Imana rimwe, nihongera kuri indirimbo cyane zijyanye n'Imana, ujya mu zindi ndirimbo nazo nziza cyane, kubera iki wahise uhindura ntugaruke cyane kuri gospel? Kandi byose abantu bakunze kurikira TV bakunze kubona indirimbo za nyeshashya za gospel za Yesu no muganga, indirimbo yitwa Nje kwa Yesu, indirimbo yitwa ni nyinshi zihari, hafi indirimbo zya kuri 6 nakoze za gospel. Wenda zimwe nago zifite indirimbo zifite videos ni nka ziyara ni audio nka 3 akuzo so ni gospel senareka kuririmbira Imana. Sergeant Robert, muziki wawe noneho ni yihe ntumbero ufite
hano imbere hita ureba nko mu gihe cy'imyaka nk'itanu cyangwa se itandatu ni yihe ntumbero ufite vision yawe aho ngaho? aba rero aho hantu hakunda kunkoroga cyane kubera iki? kuko ibyo nifuje kenshi mba nshaka ngo ntaza kuvuga ikintu kikazatinda wenda ariko wenda nka nihaye igihe hari plan yanjye nihaye ubwanjye kandi ni ngombwa ngomba kuyigeraho. Niyo mpamvu giye kenshi wigeze wumva ngo ndimo ndakora ibintu hatari ngo noneho ngiye kubakorera launch ntari gukore njya ku radio ngakora ibiganiro ngo ni byiza biri imbere ariko noneho intumbero yanjye nkuko umbajije icyo ngamije nuko nifuza gukora studio rwego rwo hejuru ya audio na video kandi nkazamura abahanzi nanjye bikangirira akamaro kubona ko nkuko ubona muri Nigeria niho nkunze gutanga urugero bakunze gukora music yabo batangiye bumva ibyabo bafashanya abana bari hasi upcoming bakabazamura noneho music yabo ikabiri yumvikana mu maboati mu tubari mu bintu bitandukanye hano hagomba kuba entertainment hose bakabari bakoresha. So nanjye ibyo nibyo numva abyo nzajya mpoza mu kanwa kanjye mbwira abato kuri nge n'abakuru kugira ngo tubishigikire duteze imbere ibyacu. Okay, nta album uraronchinga? Mperuka koronchinga album yitwa Kamajeshi kugeza ubu ngubu mfite album nyinshi ya Turumwe nako zose zirabitse kubera ko urazironchinga. Nago ndazaronchinga uretse zo nagiye ronchinga na Army Band ariko nago nazitira ngo za Robert Zeni za gisirikare. Habura iki ngo ronchinge izo zindi? Ku icyo kibura cyo ni bimwe nakazi ibindi urabona ko mu Rwanda kugira ngo unabigereho kenshi biterwa no gufashwa. Ushobora gufashwa, ushobora kuba ufite manager ariko ba managers benshi baradutinya kubera ko turi abasirikare bavuga ati sasa umuntu ni mwitaho nkashiramo amafaranga yanjye nka ko ibi nibi ngiyo nkorera abandi ejo akajya mu kazi ka gisirikare kuko imbaraga nyinshi ziri ku gisirikare kuri music bavuga ngo namara kugenda ibyanjye birabihombye. So ukasanga ntago mwasinya agreement contract kugira amasezerano kugira ngo wenda ngo muzasoze neza kumva afite wasiwasi. Nyamara ku bungu yatangiye gutungana abayobozi bacyo bazabitugiramo ababikeneye kuba babyitaho bazabyitaho tuko tayari Kamajeshi. Okay, hanyuma Sergeant Robert umuziki wawe byo byose uburebera kure uteganya kunagera ku rwego rushimishe cyane kurusha urw'uburiho ni izihe mbogamizi ubona ugenda uhura nazo mu muziki wawe nk'umuhanzi nka Sergeant Robert? Ubu mbese ubu ngubu aho bigeze nago navuga ngo mbere nagiraga ikibazo cya mikoro ko mana hari ukuntu yagiye kingura amaremba amwe namwe nta kibazo gihari abona kuvuga ngo tugiye guhangana n'imitwe yacu n'amajwi n'umuhogo kugira ngo noneho dukore bwabaga akantu karabonetse wangu muri kwipeso turi kwipeso kabisa ngo ni ipeso ngo hanyuma Sergeant Robert reka noneho uri mu muziki uri mu ruhando rw'umuziki nyarwanda reka noneho turebe use nutera ijisho urebe kuri music industry mu Rwanda ubona imaze kugera kuri rwego nk'umuhanzi nka Sergeant Robert ureba umuziki nyarwanda umaze kugera kuri rwego? No kuri uwavuga ko muzika nyarwanda umaze gutera imbere ku rwego rushimishije ntiyababeshye. Yaba ashingiye kuki? Yaba ashingiye ku bintu ngiye kukubwira. N'ubwa mbere ushobora gufungura radio ukumva indirimbo zigera kuri 8 z'abanyarwanda zikurikirana ukaza kumva nyuma hajemo y'abanyamahanga ko ibyo batajya bakora baho ntumba nengera gato. Ari impamvu nanjye ngenda bivuga gutyo ari icyanditswe kiri mu byahishuwe hafi ku gice cya kabiri umurongo nk'uwa kangahe wa mbere aho Yesu Kristo yabwiraga Yohana ati andikira itorero ry'Abefeso yagiye bati mbashimira ibi nibi ngushima ko ukora ibi nibi ako nkakunenga iki kuko wataye urukundo rwawe rwa kera. No kuvuga rero myandi magambo ngewe ikintu nenga kimwe nuko wenda baha time indirimbo zimwe bari abanyamahanga kandi bo kusanga batigize batashobora gukina indirimbo nimwe y'umunyarwanda. Wari wagiye Uganda ngumve indirimbo wenda cyese featuring biragora cyane. Hari abantu babahanze nyarwanda usanga bagaruka ku kintu kijyanye no gutanga amafaranga amwe atangwa kugira ngo hakinwe ibihangano byabo kuri za radio runaka. Ikintu cyitwa gutanga amafaranga hari abavuga ko ari ikintu usanga kiri mu bintu byica umuziki nyarwanda gutuma udatera imbere. Iki ngiki cyo gutanga amafaranga kugira ngo ibihangano bikinwe bimwe ukivugaho iki? Abahungu barayariye amafaranga byo mu myaka ishize. Radio presenters utumvikana radio presenters barakoze imyaga baratugerageje twese ni nabo bagiye badukora muri game ukava ugakora indirimbo bamara gutanga CD ukava kuri radio
badiritinga bajugunye ngiyo ugacika intege indirimbo yagiye ngo ntago tuyifite muri folder tubona ziri aha ngaha no folder yawe dufite indirimbo za kera za majeshi makare kandi tugiye dufite bigezweho nkavuga bageze ukayongera ukayitanga kumbe hari izindi kata zikinwa wa mugani wa bulldog azo kata rero no kuvuga ngo bafata gutu dufaranga tutagendanye na gahunda yako ngubu ndizera ko radio presenters abantu bakunda u Rwanda nago bakiriye corruption niyo mpamvu ubona umuziki nyarwanda watangiye guhindura isura utazakora ngo akore agaragare ntazagera urwitwazo. Okay. None se Sergeant Robert ko udakunda gutegura ibitaramo cyane kugira ngo abantu bitabire ibitaramo byawe wateguye wowe nka Sergeant Robert ngo utegure ibitaramo urase ku ngoma live abantu bagiye muri mood kubera icyo udakunda ibintu byo gutumiza ibitaramo. Sasa rero buriya barakubeshya uzabone muri aba bahanzi bose b'abanyarwanda uwitegura igitaramo cye bwite ninde nta numwe ariko iyo bigiye kugira ngo runaka bategura igitaramo cyaka bakashira ngaho ngo yakoze ibitangaza Serena iruzuye yateguye igitaramo si wowe wagiteguye nago ari we yo Robert nago ubundi umuhanzi ni umuhanga mu gukora ibyo agomba gukora akina akabani n'abahanga niyo nakwiye ubu manager kugira umuntu ugufasha mu gutegura ibintu byawe we nago wavanga ngo ujye kwa passport yo wenda umusirikare ngo njye gufata mbone sukuver yo kujya muri ministeri runaka yo kujya hano runaka muri companies runaka ngomba sabe nte monteri nkunga ngiye koloncinga album yanjye cyangwa nteguye igitaramo runaka nkisizina runaka kugira ngo wenda bikundi ariko rero kugira ngo rero bibeho nuko wenda naba mfite umuntu uri inyuma ushobora kuba yakora iki yantera ingabo mu bitugu bako bikitwa ngo Robert yabateguye igitaramo cyakataraboneka kandi ubwo nyamara giye mba ndi mu rugo ndi mukuru hasinga bikomeye ndi mu bindi nanaho mbanzi byagezeho gusa nkabona ko bamaze kubona miliyoni 20 zitegura igitaramo tugeze kuri imgiye kamara raporo ariko buya ninde se wavuga ngo ninde umuhanzi ugize kwitegura igitaramo mu rugero uvuga ngo runaka yateguye igitaramo yaje gusaba inkunga hano uguragaruka kuri ba manager babo kari bo bafasha wowe nta manager ufite nawe no kwirwariza ubu rukinga umushaka nakubwiye mbere ariko nakubwiye process zakikoze komeye session turimo nago igendanye ni ya gisivili 100%. Okay. Ariko ndize neza ko iki gihe tugezemo bagiye kudutera inkunga bikomeye kandi noneho bebe fire kurushoko twatangiye mbere na mbere ko mwambonaga kuri stage bigiye guhindura isura ndi kumwe na Sambiti noneho tuguruka byenyewe muguruka nka wana je kama jeshi noneho Sergeant Robert ikintu cyo gucuranga live mu muziki nyarwanda live abantu bagasutsa abantu live ubu nagihagaze giti hari abantu bagenda bagikemanga bakavuga bati ntabwo biragera ku rwego rushimishije wowe ubibona bimeze byo nago navuga ngo wenda live yo mu Rwanda irashimishije ariko baragerageza kurushaho kuba mu Bugande ndabivuga kubera impamvu ubundi umuntu yoririmba live no kuvuga ngo ijwi ryawe n'ibitero byawe byose ugomba kubirangiza uririmba nagara uvuga ngo noneho je niba ndirimbye nkaririmba kubera kutamenyera live ndaririmbye undi atangiye kunyakiramo unitwaje ku ruhande ubwo ndaririmbye wenda for example neva ngo tumetinga pamba za kisasani weekend tuende tukatike sababu weekend masela na michakaliko muko gashira undi ku ruhande masela na michakaliko wakitaka weekend usaga hera wakitaka wamarize weekend ukumva ku ruhande arakwakiye atari wowe ugomba kuri ugasanga abacuranzi bari bakubekinga n'abakubekinga ku ruhande baragutagiza barabona igihako cyatangiye utangiye gusemeka bakakwakira nacyo ni okay. Ariko mu Rwanda ndabona dufite abahanga batangiye ebana makari sana kabisa nyuma Sergeant Robert nabonye swaga ufite zanteye kwibaza cyane undi Sergeant Robert ariki mu buzima busanzwe ibintu bigutera izo mbaraga zingana gutyo ni bwoko ki ariko jo ndi ibiryo bisanzwe ndi indyo bisanzwe y'abanyarwanda bariya ndya kawunga umuceri igitoki inyama amafi inkoko zitangiye kugeraho cyane inkoko byose namucanganyiko imboga nyarwanda akumbuye nkunda dodo cyane ntabwo uvuzemo amashu ari amashu nago ntera peti cyane inzoga unywa n'ubuhe bwoko nago njya nk'inzoga nta mpeta nabonye wambaye nta mugore ufite akana nta mugore ndaho ngaho yewe ni birefu mushiki wanjye ubwo niba ateze amatwi rero Contact FM namumenera ibanga ze guhita ewana biterwa no kwasa ariko rero nanone wahitamo umuntu usute wagendera rekeraho biterwa n'igihari amba ko ngumindutse
ni ibyo nyine umuntu dushobora guhuza akijijwe, dushobora guhuza mu bitekerezo, umuntu ushobora kubaka, umuntu anyway ni byinshi singiye kuvuga amawumbere shape n'iki byose byo ni ibanga ryanjye. Ariko Sergeant Robert ukuntu nakubonye ukuntu ugaragara ahangaha usa naho uri umuntu uganguza cyane muri weekend iyo ushatse kurelaxinga, kuruhuka, kurya ubuzima muri make. Sohokera hehe, uhitamo gusohokera uhereye kuki? Ubundi ngiye nkunda, sinzi impamvu nkunda kujya ahantu hari muvoma nyinshi, sinya nkunda ahantu hatuje. Niyo mpamvu nkunda mu Kiyovu hariya kuri Tiamo, kenshi niho nkunda kuba nibereye. Hari muvoma zituje, hari ingoma zisobanutse, hari live, hari aba DJ basobanutse. Nkunda kujyayo kenshi nkahura n'abafana banjye. Ubundi iyo ntagiye aho ngaho, iyo nshatse wenda nko mu weekend akiri kare, hari hatarashyuha, mbanza ahantu hitwa kwa Kimeza, murahazi hariya hafi ya Gasogi, n'ahantu hasobanutse naho. Okay, ni byiza cyane kuba ukunda gusokera ahantu hameze gutyo, hari ku miguru ko hashyushye cyane. Nizo zangu kabisa. Ubundi ngakunda no gusenga. Mu buzima busanzwe iyo ukunda kubana n'abantu, iyo ubana n'abantu, abantu ukunda kubana nabo n'abantu bameze bate ahantu ba muri society ahantu? Buriya giye nkunda umuntu utikunda. Nkunda umuntu wikunda ariko agakunda n'abandi. Pana iyo mvuze kutikunda kandi umuntu agomba kwikunda, agomba kwikunda agakunda n'abandi. Pana ndavuga umuntu ushaka kuba yumva yaba wenyine, yumva ikintu cyose yaba ari wenyine, ariko noneho ngakunda no muntu nabana nawe twumvikana mu bintu bimwe. Umuntu ushaka kumwungira inama ati Robert haryo rakosheje genza gute na gute nkamwumvira, nanjye namubwira nibiya rero akambwira ati sawa uramwosoye. Nkunda umuntu dukosorana tukavuga ibintu byiza, kandi nayo mpamvu ubona kenshi umuntu iyo bamukosoye mu kintu runaka yacyemera. Umuntu wemera ikosa buri aba ari umuntu muzima cyane, aba ari umuntu w'umusaza byaba, aba ari umuntu w'umusaza wadanje. Sergeant Robert tubona noneho ibintu byo gushora imari mu muziki bimeze bite kugira ngo abantu banyuze imari mu muziki? Wenda tuvuge niba ari gutegura ibiteramo bashaka ko ibitaramo bitegurwa abantu bamamaza amasosiyete runaka, ibyo bintu byo gushora imari mu muziki by'abashoramari ubona bihagaze bite? Ibintu byo gushora imari mu muziki abantu benshi ntabwo basa nkaho batarabikangukira kubimenya neza. Impamvu nuko wenda ngira ngo mu Rwanda ntabwo byigeze bibaho cyane, kandi babona ibigendanye no gucuruzi n'iki barabakanguriye nko mu myaka ingana iki, barimo nubwo batangiye kumva agaciro kabyo. Nuvuga ngo noneho bya music byagiye mu bindi bibagirwa ko music nayo ishobora gukoresha ikintu cyo kwamamaza kikabaho. Ibuka muri Amerika president yagiye kuvuga ijambo, babanzaga bakakisha indirimbo nk'ebyiri za Michael Jackson. Michael Jackson indirimbo ni kwe bakatelefona barareba kumukunda cyane. Bamara kuba bose bakareba kuri bajya ku TV, bafunga TV bakurikiza ya kabiri abona ngo bakajya bakona president aratungutse aravuze. No kuvuga ngo music abantu bashaka kwita ku kintu cyitwa cya music, bakaza kubona message z'abantu bashaka kubabwira no kwamamaza nuko iki. Babanza music agatega amatwi, niba yumvisha indirimbo ya Sambiti cyangwa indirimbo ya Robert cyangwa King James cyangwa Jay Polly, kumva indirimbo iraje yakitegeza kumva message itambutseho. Okay, ni nk'ibyo. Hanyuma Sergeant turi kugenda tugana ku musozo, ariko niyo mpamvu turi kugenda none twakira amagambo yawe asa naho ari impanuro zaba zateza imbere umuziki nyarwanda. Hari ikintu mwagarutse kijyanye no kuba mu muziki nyarwanda hatarimo ikintu wavuze cyo kuba abantu bakunda ibyabo cyane bakabiha agaciro cyane bikaba prioritaire. Hari uruhande rw'abanyamakuru, rw'abahanzi n'abandi bafatanyabikorwa muri music industry. Ni iki umba bakora kugira ngo bateze imbere umuziki nyarwanda, urahera ku bahanzi, ku banyamakuru no ku bandi bafatanyabikorwa? Okay, impanuro nabaha no kubanza gukunda ibyabo. Ibyo yimvuze ibyabo biraza mu ryajambo navuze n'umuntu agomba kwikunda ariko atikunze wenyine. Yego, iyo ukunda ibyanyu nuvuga ngo ukunda n'abandi. Abaturiye mu gihugu, abatuye no mu karere bakaza nyuma, wenda ngo ujya kurya ejya kurisha ihera ku rugo, nijya kurya ariko ni naho ihera inka naguri nuko rero ubwo nuvuga ngo rero abo radio presenters, abanyamakuru bose baba TV, aba radio, aba websites, ibinyamakuru byandika mu gupromotinga, bya byiza ko kugira ngo tubwire inkuru ya ninde abahanzi bo hanze, wenda tujya hanze muri Amerika dufate Nigeria na za banzohere uvuga uti Fireman yahagurukije igitaramo
yahagurukira abantu bari public yari mu gitaramo cyakorewe runaka ariko noneho byinshi cyane ubu ngubu ibyo mu ntara tubyumva ari uko habayeho guma ariko igihe yagiye nk'Nyagatare fireman ntabwo ashobora kuvuga ngo yahagurukije public keretse tegeje guma arumva no vuga ngo hari agenda akabikora ariko none inkuru zirahari ariko nibo ko abantu bazi gutara inkuru niba tuvuga urugero ngo wenda Sambiti yagiye ajyanye n'abayobozi b'igihugu mu gusura akarere ka Kirehe asurutsa abantu barasara abantu barashima cyane n'abayobozi baramushima iyo nayo ni inkuru yashimishije abantu bumva Sambiti n'uwuhe iyi ni promotion yego noneho nubaza kumva none bakumva tuvuge ngiye ku ruhande rw'abanyamakuru mvuye ku ruhande rw'abanyamakuru ngiye ku bashoramari bo nabavuzeho kare ibintu byabo byo kudatanga inkunga zikwiriye ukamureka bije ya miliyoni 50 zasho akaguhereza 300 ngo kandi umwamamazi nabyo birababaje. Okay. Sergeant Robert tugana ku musozo mu bahanzi nyarwanda nuhe muhanzi wemera hanzi y'u Rwanda nuhe muhanzi wemera? Urebye singiye kuba wenda nimbivuga ushobora gutekereza ngo n'uburyarya ntabwo nibutekereze ko ari uburyarya no kurabona simva ngo uwo nemera gusa je umuhanzi wari wese yaba uririmba n'ubuhanga yaba uririmba playback yaba uririmba live yaba uririmba akashyiramo comedy mu byakora gusa kugira ngo nikirihahira bagafata n'undi wari byo numva ari abahanzi gusa apfa ko yitwa umuhanzi nyarwanda namugwa inyuma namushigikira noneho abahanzi bo umuhanzi w'inshuti yanjye ngira ngo niyo dukunze kuvugana kenshi nka Uganda ni Bobby Wine rafiki yangu sana undi wenda nabo abandi bashage bonyene ni kawaida. Okay, wow, mwamwumvise uwo ni Sergeant Robert no musirikare mu ngabo z'u Rwanda RDF akaba ari n'umuhanzi. Sergeant Robert nkuko twatangiye tunasoza urongera uduhe acapella freestyle y'indirimbo yawe. Okay, indirimbo nivuga dorasiga yanyuraho mu mamodoka hanze bamutwaye kandi abamutwara nibo bahoze ari bamwe mu nshuti zanjye nkuri cy'inshuti zanjye ko mbona urukundo rw'ubwo ari danje hera Nyamirambo Kanombe hose bari bamuzi nje nari narasaze mu rukundo nibwira ko atazahinduka nibiteye kabiri Sergeant Robert utaza kunjirisha ngo bamutwaye utangire wongere wigize inyuma igihe uti baramutwaye iyo ndirimbo ntiba ari impamo ni ukwere true story like no we think it's a true story. Okay, Sergeant Robert tugushimire cyane ko mwitabira utumire bwa Contact FM. Murakoze namwe kuntumira kandi tubasabe ko twaza batumira none mukongera mukagaruka mutafanya kayo kamajeshi wana poa musaza inshuti bakunzi ba Contact FM ninazo sori ikiganiro umutumire tuganiraga na Sergeant Robert kuri mikoro na retukamwe na Leonard. Peace, ciao.